Isiporo ya mbere ni iy'ikibuno, uryame hasi, uhina amaguru, ukomeze mu nda, uzamuke, uko uzamutse ikibuno ugikomeze, umara amasegonda make, wongere umanuke. Ikurikira niyo munda uryame ku ruhande uhina amaguru yombi ukomeze munda ufata akaguru ko hejuru ukazane imbere wongere usubize inyuma. Duhindura akaguru cyane ikibuno urashyira amaboko n'amavi hasi ukomeze mu nda. Siporo ya yose wakora ni ngombwa ko ukomeza mu nda kugira ntubabare umugongo. Uzamura akaguru usa nkaho kubita umugeri ukomeze buryo byumvira hano wongere umanure.
iyi siporo ikurikira niyo munda, ushyira ibirenge hasi, wegame hamwe wumva ufite balance, udashobora kugwa, ukomeze munda, ufate amaboko yajyana ku ruhande rumwe, uyagarura ku rundi. Dutangire. Isiporo ikurikira ni ikibuno uraryama hasi ku ruhande rumwe uhina amaguru uzamure kamwe ukomeze urabyumvira hano inyuma umanure Thank you.
Nizere ko video hari kibafasha abasanzwe bankurikira iyo ndimo gukora sport ntago nshiraho iminota cyangwa inshiro nkora buri sport beretse ushaka kuzikora inshiro ushatse ushaka kuzikora umwanya ugushobokeye cyangwa igihe ushakiye ni ukubereka gusa kuko twese turatandukanye dufite ingufu zitandukanye dufite imibiri itandukanye dufite amasaha atandukanye dufite ubuzima muri rusange butandukanye ibyo mbereka ni bibafasha ahasigaye na ahanyu bitewe n'igihe n'umwanya mufite abakanze kuri subscribe nkomeje kubashimira cyane cyane namwe musangiza video zanjye n'inshuti zanyu n'abavandimwe na utarakanda kuri subscribe cyangwa ukinkurikira bwa mbere nimbi video uyikunze ukande kuri subscribe comment like and share naho utaha bizumva